Orokora ukora rw'igikundiro rwose mukanye ntahana batatu yaruta mu kinyage cya rutiruka mu bagenda inyage itemeje muri nyabyungu ishema ry'icaringanya n'ubukora ujye maduru naho umashe warogaza yambaye gurubi inzo yagize mashiyoni n'isaka kanyindiwe ku mobayiro yawe wayihomye mu matwi nagusuhuza ntiwumve uri muyaye ndeka myasiro ubu radiyo na televiziyo ubwiyunge imaze gufungura ndimo ndumva urugamba rwo kudutabara rugeze ngo radiyo ubwiyunge hariyo radiyo niyihegaye radiyo na televiziyo ubwiyunge ni umurongo uhuza kandi ugahumuriza abanyarwanda bose nta n'umwe usigaye ni radiyo na televiziyo yashinzwe n'intwarane za seneri deferene kagira inkuru ngo yaba ari ya seneri deferene none se wowe seneri deferene urayizi sangiza abanyarwanda insanganyamatsiko ya seneri deferene Seneri deferene ni umuryango w'abanyarwanda wiyemeje kwereka abanyarwanda inzira kandi ikabajya imbere mu rugamba rwo kwibohora ingoma y'agatsiko yiduhejeje ku ngoyi imigabo n'imigambi ya Seneri deferene yizwe neza nk'igisubizo gihamye ku mageza n'imitego itabarika agatsiko kateze umuryango nyarwanda icyo kivi kaminuza Seneri deferene yiyemeje kucyusa ifatanyije n'abakunda rwanda bose n'avangura rishingiye ku moko n'uturere kandi ititaye ku magenzi umunyarwanda yagenze nizo ntaro mikwase njya numva zikoroza hiyo hepfo mu ishyamba rya Nyungwe izo ntarumikwa za Seneri deferene wumva ni abasore n'inkumi biyemeje kuruhigura kandi inkubiri yabo ni ikomwe imbere ahubwo insinzi iri hafi kandi ni iy'abanyarwanda twese murakaza neza kuri radiyo na televiziyo ubwiyunge amanza ati kubera impamvu y'ubusugire bw'igihugu cyacu souverainete ati imanza tuzazicira ubwacu bivuga yuko bavugaga bati nihaza abacamanza mu mahanga ntituzabona uburyo twihererana abahutu barabanga rero inkunga mu byerekeye kuboherereza inzobere mu butabera kugira ngo babafashe kandi nyine biga n'amayeri menshi yo gucengera urukiko inyuma mu bindi bihugu ishyiraho igitsure gikomeye urukiko mpuzamahanga ikoresha ikiboko imbere ku buryo abari imbere baceceka hanyuma nyine inahiga bukware abahutu nyine bahungiye hanze bimena l'élite bazi uko bafite amakuru yizewe ku byo bamaze gukora babahigisha uruhindu ku buryo nshuti mukurikiye radiyo na televiziyo ubwiyunge turabashuhuje nge ndi Mugwaneza Rafiki mu kiganiro umucamanza ni rubanda kuri uyu wa 30 Ukuboza umwaka w'ibihumbi 2021 turi kumwe na Dr. Biruka Innocent akaba ari impuguke mu by'amategeko unabifitiye impamyabumenyi y'ikirenga yo mu rwego rwa doktora yigishije amategeko muri za kaminuza zitandukanye ariko kandi akaba n'umunyamabanga mukuru wungirije wa CNRD FRN bwana Dr. Biruka mwatangira musuhuza abadukurikiye ndagushimiye cyane munyamakuru ndaramutsa abanyarwanda bose badukurikira abanyarwanda bose banyotewe ubutabera kandi ndabizeza ko tuzabugeraho nituharanira twese kuko urugamba rwo kubugeraho rwaratangiye ahubwo nkarareka buri wese kugira ngo urwo rugamba buri wese rwitabire ndaramutsa rero mwese abanyarwanda aho muri hose ngusubije ijambo nizere ko tugiye ikiganiro cyiza bwana Dr. Biruka kugeza ubu ubutabera busa nk'ubwabaye ingume mu Rwanda aho ubona ko wagira ngo nta n'ubutabera bubayo ni kuki nyuma y'amakuba yagwiririye u Rwanda leta ya FPR itigeze ishyira ku murongo wa mbere ubutabera ndagushimiye urebye rega mu maso y'isi yose leta FPR yashyize ubutabera imbere oui yashyize ubutabera imbere nyine mu maso ya rubanda mu maso y'amahanga yose kubera ko nkwibutse yuko
leta FPR yasabye yuko hajyaho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwagomba guhana icyo yarimo yita n'ubundi genocide y'abatutsi. Nicyo gihe mu mezi y'ukwa karindwi y'ukwa munani abadiplomate ba Kigali barimo basaba yuko hajyaho urukiko mpuzamahanga. Gusa urukiko rumaze kujyaho leta ya FPR Kagame na bagenzi be bahiye ubwoba basanga nabo bizabageraho kubera ko uruhare bagize rwari rumaze gusohoka mu maraporo atandukanye yerekanaga ikibi icyabaye mu Rwanda. Nkwibutse yuko inama ishinzwe amahoro ku isi yohereje icyo bita akanama k'abatohozi la commission CIU no kuvuga section investigation unit. Ako kanama kagizwe n'abantu b'inzobere b'abashakashatsi cyane bazi gutohoza cyane abantu bakora muri za pariki zikomeye cyane cyane muri Afrika, baragenda bazenguruka igihugu cyose babaza uko ibintu bimaze kugenda, kuko urumva ubwicanyi bukomeye bwari bwabaye muri ayo mezi kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, mu kwa karindwi gushira deja izo nzobere mu butohoza zageze ku mirenge yose y'u Rwanda. Byari bikigaragara rero neza aho ubwicanyi bubereye n'abantu barimo bapfupfunyuka mu myobo abahutu b'abatutsi bavuga uko byagenze. Iyo raporo CIU yerekanye rwose yuko habaye ubwicanyi ku mpande zose kw'abahutu bishe abatutsi ku buryo ndengakamere, ariko ko n'iz'amarere nyine zoretse abantu hirya no hino. Niyo operasiyo punguza abashinga umuntu witwa Mikael Hurigan w'umutohozi woherejwe na HCR nawe yasohoye raporo yerekana ko mu kwezi kumwe gusa kwakurikiye ifatwa ry'ubutegetsi rya FPR hapfuye abanyarwanda b'abahutu batari munsi y'ibihumbi 30. Hari n'umwivuariye witwa René de Nyisegi nawe wakoze raporo yerekana yuko inkotanyi nazo zisha abantu. Ibyo rero byatumye FPR hindura imvugo, iravuga iti urwo rukiko ntabwo turushaka. Kubera iki? Urukiko resolution 955 yarushyizeho ku itariki ya 8/11/1994 urwo rukiko rwavugaga yuko iyo statut akanama gashinzwe amahoro ku isi kari kahaye urukiko statut. Iyo statut yavugaga yuko urukiko rufite inshingano zo kureba ubwicanyi bwabaye mu Rwanda, impande zose zabukoze zigatungwa agatoki ku mpande zose, hanyuma urwo rukiko rukanaproposa ibisubizo kugira ngo umunyarwanda wongere ubaho. Ndagira ngo nkubwire yuko runashingwa rwitwaga urukiko mpuzamahanga rushyiriweho u Rwanda, Tribunal International pour le Rwanda. Nta wamenye aho penal yaje guturuka. Penal, ijambo penal ryaje kuzamo nyuma, bivuga yuko nkuko no muri CNDD-FN tubivuga, ntabwo ibyabaye mu Rwanda byarangizwa n'inkiko. Ibyarabaye mu Rwanda byarangizwa n'ukuri, ukuri abanyarwanda ubwabo babwiranye, noneho buri wese akaririra. Urukiko mpuzamahanga na rwagiyeho rwitwa Tribunal International pour le Rwanda, nta wasobanukiwe aho penal yaje guturuka, rusigara urukiko mpanabyaha. Voilà, Kigali yatinye yuko nayo bizayigeraho, kubera ko nkubwiye ubushakashatsi bwabo bamaze kuba ku mirenge y'u Rwanda berekana neza, ari iyo raporo CIU, ari Michel Mikael Hurigan, ari René de Nyisegi. Uriya Mikael Hurigan niwe rwose muri raporo ye anavuga yuko indege Habyarimana yahanuwe na FPR. Voilà, ubwo rero nibwo leta ya ubwo ni leta
ya Bizimungu na Kagame nyine bavuze bati reka reka urwo rukiko se rugiye kwivanga mu biki ariko bararuganza barayiganza amajwi rukiko nyine rujyaho rujyaho ariko nabwo Kigali ikomeza kuzana amananiza ikomeza kuzana amananiza kuko nk'umu president warwo wa mbere le president Leyti Kama w'u Senegalais le juge Leyti Kama w'u Senegalais yabuze icyo akora urukiko rujyaho amazu yari ahari muri Centre International de Conference d'Arusha muri Tanzania hariya abacamanza bajyayo uru president Leyti Kama ajyayo ariko umwaka wa 1995 urashira nta rubanza ruciwe kandi abanyarwanda ba mbere bashinjwa bari bamaze gufatwa muri za Cameroon mu Bubiligi si ngombwa ko mvuga amazina bari bamaze kugezwa Arusha ariko urukiko ntirwaciye imanza n'umunyarwanda n'umwe mu mwaka wa 1995 urashira umwaka wa 1996 urashira noneho urwanda ruti none se kuki kurwahageze kandi akaba ari n'abahutu bafashe kuki batabacira imanza nibwo rero shishitabona nyine urukiko rwahamagaje witwa Akayezu Jean Paul wari rugumese wataba bamucira urubanza bwa mbere ariko kugira ngo bikure mu isoni ariko noneho Kigali hitamo strategy iravuga iti ubwo ntabashije guhagarika urukiko reka ndwinjiremo mfatanyije n'amacuti yanjye ndukontrole ndagira ngo nkubwire ariko subiye inyuma gato impamvu leta yashakaga ubutabera ariko ubutabera bujyanye n'inyungu zayo ariko idashaka ubutabera nyabwo ubutabera buvuye mu kuri kw'abanyarwanda hari habaye na conference umwaka wa 1994 ujya gushira conference ibera hano muri Burayi conference diplomatique yo kubaka u Rwanda za ONG nyinshi ziraterana n'intumwa z'ibihugu ziraterana nyinshi cyane iki kimeze nka rukokoma mpuzamahanga yo kubaka u Rwanda baha amafaranga atagira ingano guverinoma y'u Rwanda kugira ngo bubake igihugu muri iyo gahunda rero yo kuzahura igihugu kivuye mu makuba akomeye banaganiriye ku byerekeye ubutabera abanyarwanda bakeneye amahanga aproposa u Rwanda kuruha abantu b'abacamanza n'abantu b'abagrefiye kugira ngo bajye kurufasha baravugaga bati hari abantu benshi bamaze gukora ibyaha ntabwo u Rwanda ruzabaho hatabaye imanza nubwo na TPR izajyaho ariko n'imbere mu gihugu wagomba kuba imanza reka tubohereza abacamanza babafashe Kigali iragarama iti ntibishoboka ati ntidushaka abo bacamanza ati kubera impamvu y'ubusugire bw'igihugu cyacu souveraineté ati imanza tuzazicira ubwacu bivuga yuko bavugaga bati nihaza abacamanza mu mahanga ntituzabona uburyo twihererana abahutu barabanga rero inkunga mu byerekeye kuboherereza inzobere mu butabera kugira ngo babafashe kandi nyine biga n'amayeri menshi yo gucengera urukiko bafatanyije n'ibyitso byabo cyane cyane muri Conseil de Sécurité ndashaka kuvuga Abanyamerika n'Abongereza hanyuma rero leta y'inkota nyine ikoresha ikinyoma mu bindi bihugu ishyiraho igitsure gikomeye urukiko mpuzamahanga ikoresha ikiboko imbere ku buryo abari imbere baceceka hanyuma nyine inahiga bukware abahutu nyine bahungiye hanze bimena l'élite bazi uko bafite amakuru yizewe ku byo bamaze gukora babahigisha uruhindu ku buryo babafata cyangwa babacecekesha burundu n'abagize ibyago barahiciwe nibirebire tuzabigarukaho wambajije uti kuki leta FPR itashyize itahaye priorité ubutabera mu by'ukuri yamuhaye priorité ariko nanone ishaka ubutabera butayitunga agatoki ubutabera bujyanye n'inyungu za politike zabo kugira ngo bicaze ubutegetsi bwabo kandi bazi ko ubutegetsi bwabo butakwicara ngo buhame ukuri ku byo bakoze kugiye ahagaragara tuzabigarukaho Bwana Biruka Innocent muravuze muti
leta ya FPR yakoze ibishoboka byose ngo inige ukuri iyo leta yaba yarabigeze wite leta y'Inkotanyi yabashije kuniga ukuri yabashije kuniga ukuri erega zira Inkotanyi bari bafite abafatanyacyaha mu ruhando mpuzamahanga babafashije gufata igihugu abafatanyacyaha rero ni ibyo bihugu by'ibihangange zawe nije z'ibihangange zabafashije turabizi abo bose babahaye ubufasha bw'amoko yose ku buryo bashobora guhamya consolidation guhamya ubutegetsi bwabo umwaka ujya gushira kandi nk'uko nari ndimo mbikubwira umwaka ujya gushira 94 leta y'Inkotanyi yahaye amafaranga atagira ingano muri ya conference diplomatique nakubwiye yabereye i Burayi irimo intumwa nyine za leta barukokoma bande twagira mungu etc leta yahaye amafaranga bari bafite rero amikoro ashitse rwose bari bafite ubushobozi bahawe n'amahanga banasahuye nyine n'ibyo basanze mu gihugu amafaranga yose yari muri Banque Nationale baba bafite amikoro menshi cyane ahasigaye rero banyanyagiza intumwa zabo mu miryango mpuzamahanga hirya no hino mu bihugu hirya no hino mu bitangazamakuru bikomeye basukamo amafaranga ahasigaye hose basigara bigisha ivanjiri nyine yanditswe n'Inkota nyine ya FPR ubwo nyine bitangazamakuru byari nko binerekana nyine za video nyine z'imipanga nyine ntawe ushobora kumva ko hari ukuri kwava ku ruhande rw'abahutu ntawe ushobora kumva yuko umuntu nka Kagame na bagenzi be hari ibintu bashobora gushinjwa bari abantu b'abatagatifu ahubwo abantu b'abasuperman bamaze guhagarika genocide nyine imbere mu gihugu rero iterabwoba ribafasha gucecekesha abantu bose bafite icyo bazi hanze y'u Rwanda bashyiraho umuhigo ukomeye nayo irimo mbikubwira ibihugu nanone babishyiraho iterabwoba ryo kuvuga ngo igitutu cyo kuvuga ngo nimugira akantu na gato yamuvuga kuri regime Habyarimana akantu keza muraba mufite agahinda ko twirukanye interahamwe kandi zazimaze kwica miliyoni y'abanyarwanda none ibihugu bisigara usibye no kuvuga no kubaza ibyo FPR yakoze ahubwo no kwibutsa yuko abahutu atari ko bishe bose nabyo barabitinya ahubwo bagatanga amafaranga bigura bahereza amafaranga FPR ariko banayivugira diskuru zayo ishaka kumva ni muri iyo kontekste rero urukiko rwakangiye gukora rutangira gukora rufite umuprokireri udafite ubwisanzure rufite abacamanza icya mbere giha ingufu umucamanza ni uko bazi yuko kubashyizemo ikanzu ye ibyo avuga abivuga bifitiye ububasha ko adashobora kubizira ko agomba kuruca uko arwumvaga uko akigendera kandi akazakomeza akazi ke kugeza yisaziye abacamanza rero bo muri TPIR bari abacamanza bafite manda y'imyaka ibiri renouvelable urumva nabo babaga barwana kugira ngo intebe yabo batayivaho bagakora rero icyo bazi ko Conseil de Sécurité ishaka kandi icyo Conseil de Sécurité ishaka ni icyo Abanyamerika bashaka kandi Abanyamerika nibo bashyigikiye Kagame na bagenzi babo babashyizeho ngubwo rero ubutabera uko bwagenze imbere ikiboko gereza ziruzura tuzareba uburyo inkiko z'imbere mu gihugu zakoze tuzareba uburyo amahanga amwe n'amwe Kagame yagize isoni yohereza ndashaka kuba nk'igihugu cya Denmark cyohereje ONG ikomeye ijya kwigisha abanyarwanda ibintu byerekeye kunganira abandi mu nkiko abo bise le défense et la justice kubera ko nta bavoka bari bahari muri baro y'u Rwanda abavoka benshi bari barishwe abandi barahunze noneho icyo gihe na Avocat Sans Frontières nayo yohereza abantu bajya kuburanira abantu kubera ko u Rwanda rwose rwari ruri muri gereza urebye
ni muri yo contexte rero yo justice yagiye yo justice ikorera ku kinyoma cya FPL ikorera ku kiboko imbere ikorera no ku gitutu cy'inama ishinzwe amahoro ku isi ku bacamanza ndumva ari birebire gusa iki kiganiro kizagira ibice bikurikiraho tuzabigarukaho ariko se nk'ubu havugwa ikibazo cy'abantu munani bari kwirukanwa mu gihugu cya Nigeria kandi bari baroherejwe na Oni ndetse binyuze mu masezerano ubwo Roni yaba yarubahirije inshingano zayo kuri dosiye y'abanyarwanda umunani bari baroherejwe muri Niger bakaba ubu ngubu bafatiwe icyemezo cyo kwirukanwa yewe ibyo Roni itubahirijeho inshingano zayo byo ni byinshi ariko muri dosiye yo muri Niger nakubwira rwose yuko aba Nigeria nabo ubwabo berekanye ubuswa n'ubuhemu budasanzwe kandi hari n'ibyo yenda umuntu atagomba kuvugira ariko kumva umuntu ari ministre ariko akaba yafata icyemezo cy'urukoza soni nka kiriya wenda kubera ko bamuteye akantu bamuhaye akantu biteye isoni ubwabyo biteye isoni rwose biteye isoni doko muri iki muri iyi dosiye y'abanigeriye y'abanyarwanda bari muri Nigeri umva navuga yuko Nigeri ubwayo niyo yikojeje ikimwaro cyane cyane naho Loni byibura yari yasinyanye nabo amasezerano ku mugaragaro ku itariki ya 15 z'ukwa 11 uhagarariye ruriya rwego rwasigariyeho TPIR yasinyanye amasezerano na Minafet wo muri Niger ku mugaragaro igihugu cyemera ko baza noneho dutangazwa nuko nyine ejo bune ku 27 nyine z'uku kuboza nyine ministre wa interior yomborotse nyine agasinyiri ya leta ministerie rivuga yuko ngo pour des raisons diplomatiques ngo kubera impamvu z'ubanye n'amahanga ngo abantu babahaye misiringe ngo bakaba bagiye erega ruriya rukiko rwa TPIR banarwubatse nabi barusabye mu by'ukuri gukora umurimo ntibawuruhera ubushobozi barusabye gukora umurimo ukomeye gukorera abanyarwanda ariko ntibaruha ubushobozi icyambere batabuhaye ubushobozi nari maze kukibwira bashyizeho abacamanza navuga abacamanza babacanshuro abacamanza babacanshuro nicyo mvuga ni ukuvuga iki umucamanza agira icyo bita mu gifaransa inamovibilite le principe inamovibilite nuvuga ko usije no kwirukanwa ntashobora no kunahabwa mitation comme ça binyura mu nzira zikomeye cyane kugira ngo ahabwe na mitation none hariya rero si no kuvuga ngo limitasi ahubwo nuvuga ngo nyuma y'imyaka ibiri tuzaturonuvura manda ya ni ukuvuga ko dushobora no kugusimbuza undi jyewe mu rukiko na mu rubanza nari ndimo urubanza rwa Butare hari umucamanza birukanye umucamanza w'imfura cyane wo muri Lesotho Matanzima Makutu baramwirukana bamujije juste yuko yabajije umutangabuhamya urega ushinja yamubajije ibibazo bimwe na bimwe baravuga bati ntibishoboka procureur ari nyina ari jujuta avugana na Kigali ibabwirina inama isunga amahoro ku isi logije Matanzima Makutu baramwirukana muri urubanza rwa Butare turanahagarara tumara amezi ageze nko ku 8 baramushimbuje umucamanza w'umugande kazi ngo arimo yigi dosiye ngiyo rero TPIR bayihaye umurimo ukomeye bayiha abacamanza b'abacanshuro abacamanza bashyirwaho igitutu abateguye amategeko agenga rura rukiko nabo bayateguye urebye bagendeye ku byifuzo navuga bya Kigali n'ibyitso byayo urumva ntacyo bateganyije nta na kimwe bateganyije mu gihe hari abantu baba bararezwe ariko bakagirwa bere cyangwa bagahabwa ibihano ariko bakaba babirangije nuvuga ko umuhutu yafashwe ajyanwa muri TPIR afungwa byari mu muhanda sans unique kwari kugenda utazagaruka watsinda ntibazamenya icyo uko babigenza bashyiraho igitutu ibihugu ku buryo nta muntu wemera guha umuntu warekuwe
nta gihugu cyemera kumuha visa ngo agaruke. Urumva ikibazo kandi none nyamukuru mu gihe leta ya Kigali itakozwaga ibyo kubazwa uruhare rwayo muri narura rukiko, leta ya Kigali ntiyakozwaga ibyo kubazwa nayo uruhare rwayo muri rukiko. Uwari kuyishyiraho igitutu se nini ni Loni ubwayo, ni communauté internationale, ariko ibyo ngibyo ntabyo Loni yakoze. Ndibuka nk'uwo mu procureri w'umusuwisi kazi Carla del Ponte kuva muri 2002 yatangiye kuvuga yuko abahutu bafashwe bihagije ku buryo hageze none igihe cyo kureba none uruhare rw'abatsinze intambara. Abifana Kagame noneho Kagame akoresheje ibyitso bye nyine bashyiraho igitutu Conseil de sécurité yirukana uwo Carla del Ponte, bamwirukana muri TPIR, bamubwiye bati wowe ihute, ati jya kwiyokipa urukiko rwo muri ex-Yugoslavia, ati wowe ntitugukeneye nk'umushinjacyaha mu madosiye y'u Rwanda. Bamusimbuza umuprokireri w'umugambia nguko rero aza nyine ari umugaragu rwose, umwana mwiza cyane kuri Kigali, arakora ibyo bamutegetse, arangije araguka arigendera. Nakubwira ko amategeko atateganyaga yuko uzatsinda urubanza byibura ze azongera agasanga umuryango. Nuko rero abantu bamaze imyaka 20 bagifunzwe kandi baratsinze urubanza. Ibihugu by'amahanga byakomeje kumva uruhande rumwe gusa, ni ukuvuga abambari bayibuka nyine n'ivanjiri nyine ya leta y'Inkotanyi. Ngo ubwo ubutabera rero, kandi ubwo butabera bwa TPIR ni nabwo nyine amahanga, ibihugu by'amahanga byawe bitegereje no gukoreraho bigenderaho kugira ngo bisobanukirwe neza ibibazo byabaye mu Rwanda. Muri Tanzania rero Arusha rero harimo havugirwa ukuri kwa bamwe gusa, ukuri kwa FPR n'abarega n'abatangabuhamya ku ruhande rurega, ariko ibyo defense ivuze ntibabihe agaciro, ntibahihe na importance ngo banabyumve. Nguko rero uko twabonye nyine nko mu Bubiligi, muribuka ko habaye urubanza mu mwaka w'2000 Cour d'assises bagacira urubanza abanyarwanda bane, ariko ni urubanza rwaciwe, ariko si ubutabera buri muri urwo rubanza ni ubuhe, ko hashyizwe imbere abatangabuhamya batumwe na Ibuka. Nguko rero noneho imbere rero tuzabireba tubigarukeho, haba mu nkiko gacaca zatangiye muri 2001, itegeko ryatuye muri 2001, ariko kuva deja muri 2003 imanza zari zatangiye. Tuzareba uburyo bakoraga, amahame bagenderagaho, tuzareba profile y'umucamanza, inyangamugayo, icyo bitaga inyangamugayo n'umucamanza muri gacaca, tuzareba uruhare leta yabigizemo, tuzareba amategeko deja agenga gacaca uburyo yagiye agenda ahinduka, turebe uburyo gacaca yagiye inakura n'abantu muri gereza, ikaba abantu bari baravuye muri gereza nako baravuye muri gereza barangije ibihano bari barahawe n'inkiko zisanzwe, gacaca ikabagarega bacizine maze ikabasubizamo ikabafunga burundu. Habaye byinshi kandi ari leta igenda itoba ubutabera kugira ngo ukuri kwayo kutazajya ahagaragara mu nkiko zisanzwe za leta. Naho tuzareba uburyo leta y'Inkotanyi yashyizeho gahunda yo kurimarima abacamanza bose yizeye yuko itizeye ko ari abagaragu bayo. Barimbagwe abacamanza nta gihe, nyakubahwa Matata Yozefu w'umusoda rwose w'umusoda w'ubutabera no kurwanya umuco wo kudahana. Matata Yozefu nta gihe atabitubwiye, yatubwiye urutonde rw'abacamanza bishwe n'ababuri birengero juste kuko leta yabaga itize yuko bazakora ibyo ibabwiye. Dusoza rero iki kiganiro ni nkaho ari ni umusogongero, tuzabigarukamo cyane, harimo byinshi. Dusoza rero nabwira abanyarwanda ni nimuhumure, umucamanza ni rubanda, umucamanza ni rubanda, ni ukuvuga
iyo n'umucamanza ashizemo yakanzu aba ari umugaragu wa rubanda. Ibyo avuga byose n'ibyo ahumeka bibari impumeko ya rubanda. Nubwo urukiko rwa TPR rwirengagije ukuri kwa bamwe, ariko amagambo yose yavugiwe muri TPR arusha byose biranditse. Biranditse ni steno dactylographie biri mu ndimi icyongereza, igifaransa n'ikinyarwanda nyine. Gusa Kigali ipfa kutazahabwa inyandiko ubushyingura nyandiko archive za TPR, kuko ihora isaza imigeri yisaza ngo bagomba kwiha ngo za archive ngo za TPR. Impamvu isirisimba ngo bayizo za archive ni iki? Ni ukugira ngo ijobororemo ibiyiha uruhare, ibyerekana uruhare rwayo byose, kuko abatangabuhamya b'inzobere rete mu expert baje ku ruhande rwa defense bagiye babivuga cyane. Hari n'abatangabuhamya bari baje mbere muri kadre y'ugushinja, ariko nyuma baza gushwana na Kigali, noneho basohora ukundi kuri reba nka Professor Rangers, reba nka Professor Gishawa, ari byo nuri anyakwigendera Dr. Harrison DeForge w'Umunyamerika washinje cyane mu madosiye menshi, nawe yagize agisida y'indege agwa muri agisida y'indege dayere nayo itarasobanutse, ariko nayo yari yarahinduye umuvuno, yari asigaye atunga agatoki Kigali, yerekana ko nyirabayazana n'abira byose ari Kigali. Ndibuka uyu Dr. Harrison DeForge kandi icyo gihe arimo atanga ubuhamya avugira procureure, yaravuze ati umunsi byabaye ihame yuko ari FPR yahanuye indege ya Perezida Habyarimana, ati amateka ya jenoside yo mu Rwanda agomba azasubirwemo. Iryo jambo yararivuze kandi mu bintu yanditse nyuma yaho byinshi yerekanaga ko ibanga ry'iriya jenoside ari FPR rifite. Yanasohoye ubusesenguzi bwimbitse ku nkiko gacaca zitagiye, yerekana yuko inkiko gacaca uburyo zubatse nazo ari akayunguruzo kagomba kuyungurura umuryango nyarwanda, abo leta y'agatsiko yita ababi, ababi bakarimbuka bose hagasigara abitwa beza. Ngurwo rero Rwanda FPR ishaka ni Rwanda rw'abeza bagomba gusugira, n'ababi bagomba kuzima bakazimira icyare. Koko waba ufite uri umubyeyi ufite abana icumi ukabacamo kabiri ukavuga ko hari abeza hari n'ababi, nkaho wagerageje guhomaho mu muryango wawe. Ngiyo rero leta y'agatsiko hazaza bavuga bashakira u Rwanda, kandi baca umuryango nyarwanda mo kabiri ngo abeza n'ababi. Nkarangiza rero mbabwira ko CNLDFRN yiyemeje guha urubuga abanyarwanda bagashyira ukuri kose ku karubanda, bakabwizanya ukuri. Uko kuri murabibabwira niko kuzavamo ubutabera bwunga. Ubwo butabera bwunga rero nibwo buzavamo umusingi w'u Rwanda rushya. Urwo rugamba rero rw'ukuri n'ubwiyunge nyakuri ni urwa buri munyarwanda wese, n'urwa munyarwanda wese turarikiye buri munyarwanda wese. Ariko ni ngombwa ko tubanza tugasezerera agatsiko, tubanza tugasezerera agatsiko. Urugamba rwo gasezerana rwo rurarimbanyije, nimuhaguruke nibaguke twibohore muragahora n'Imana. Uwo yari Dr. Innocent Biruka wabaganiriraga ku butabera binyuze muri iki kiganiro umucamanza ni rubanda. Nge nari Mugwaneza Rafiki na hutaha.